Arabohora TV, ishakiro ry'ubutumwa bwiza, umusemburo w'agakiza. Arabohora TV, ishakiro ry'ubutumwa bwiza, umusemburo w'agakiza. ukumva wabireka n'umutima ukumva wabireka, ariko izo mbaraga zikagutsikamira. Izo mbaraga rero ngiye natandukanye nazo, narabohowe. Ntabwo niyemera, nta nubwo nyine umuntu ashobora kurebera mu mateka y'ibyakubayeho bya kera, akakurebera muri ubwo buzima wabayemo. Mbwira Yesu, umurimo wampaye wari wo kubwiriza abantu kugira ngo bakizwe, none urashoje, ndashaka gutaha ko nta wundi muntu wandengera, nta mwene wacu mfite hano, nta wundi muntu nabwira, nta wundi muntu wangemurira, nta wundi muntu wanzana umwenda wo kwambara, nta muntu wanzana agasabune, nta muntu n'umwe wandengera. Ndambwira Yesu wenyine, ndambwira ni Yesu, ndengera hano hantu uyu munsi ntahe, sinshaka kuharara. Arabohora TV, ishakiro ry'ubutumwa bwiza, umusemburo w'agakiza. Arabohora TV, ishakiro ry'ubutumwa bwiza, umusemburo w'agakiza. Twongeye kubaramutsa kandi bakunzi barabohora TV. Uyu ni wa mwanya mwiza wo kuganira ku ijambo ry'Imana, ku buhamya, ku mirimo ikomeye Yesu yakoze. Mu by'ukuri umwami wacu yaratwitangiye, araducungura, ariko kugeza kuri uyu mwanya hari abantu bataramwizera cyangwa se batazi n'ibyo ari byo, bataramenya n'izo nyigisho. Uyu munsi rero twagize umugisha, turi kumwe n'umushyitsi, rikaba n'umusangwa, ntabwo ari umushyitsi cyane, ni umusangwa. Twagira ngo abasuhuze anabibwire mbere yuko dutangira. Haleluya, abakozi b'Imana. Amen. Nitwa Nyiremine Alexis. Yego. Nakiriye Yesu umwami n'umukiza. Yego. Ambera umwami w'ubugingo bwanjye n'ubuzima bwanjye. Amen. Turamushimiye cyane. Ese uyu mutumirwa tumuha umwanya aze no kuduha ubuhamya. Aratwibwiye ngo yakiriye umwami Yesu nk'umwami n'umukiza we, araza kutubwira ukuntu nyine yamwakiriye, na mbere yuko amwakira yari ameze gute. Yesu abaho umugisha. Ntabwo rero dutinda, reka dusenge hanyuma dukomeze. Reka tumusabe asenga Imana. Mana, turagushimiye, tugushimiye imbabazi n'urukundo rwawe, tugushimiye kugira neza kwawe, tugushimiye umwanya uduhaye kugira ngo tubwire isi yose ubwami bwawe. Benshi barabwumva ariko ntibabuha agaciro, bakirengagiza ko igihe kizagera ibi by'isi twirata bikadushirana. Niyo mpamvu tuguhamagare Kristo kugira ngo ubane nabo, natwe ubane natwe Data, kugira ngo umwuka w'Imana ajye atumanukiramo, aduhishura iby'ubwami bwawe, kuko ubwami bwawe buri hejuru cyane, abantu ntabwo babushyikira. Niyo mpamvu dusaba umwuka wera kugira ngo agiruka kugira ngo aduhishurire ubwami bwawe, kuko waravuze ngo nitujye dusenga tujye dusanga ubwami bwawe buze, ngo icyo ushaka kibeho mu isi nk'uko bikorwa mu ijuru. Turakunyuze Data, izo mbaraga z'urugo kubana natwe kandi zidushoboze muri byose. Ngiye gutanga ubuhamya no kuvuga ku ijambo ryawe, iri jambo ryabayeho kuva kera kandi riraturuta. Niyo mpamvu dusaba umwuka wera kugira ngo aduhishurire iby'imitima y'abantu bifuza, kandi Data bigira icyo bihindura kugira ngo ubwami bwawe bwabamare. Turabigushimiye Kristo, twambaye ku musaraba w'Igorogota. Amen. Arakoze cyane. Imana imuhe umugisha, kandi namwe mwese mudukurikiye Imana ibahe umugisha. Ni Arabohora TV, ni channel inyuzwaho ibiganiro by'ijambo ry'Imana, ubuhamya n'indirimbo. Rero uyu ni umunezero cyane kuri twebwe, turashima Imana. Nanjye ndashima Yesu kuko namumenye, ndi umumama wamwizeye. Nitwa Betty Nyiramukiza, nkaba ndi umumama w'abana batatu, nyobora itorero rya ADEPR Kacyiru International. Hanyuma rero uyu ni umwanya mwiza tugiye kuganira tukumva ubuhamya.
hari aho Yesu yankuye, hari aho yagukuye, hari aho yabakuye namwe, kandi hari n'ahandi ateganya kubageza. Kuko yigeze asanga Aburahamu aramubwira ngo va muri Uri y'Abakaludaya ujye mu gihugu nzakwereka. Aramubwira ngo nzaguha umugisha. Mwibuke ko Imana ibwira Aburahamu ngo va muri Uri y'Abakaludaya, yari afite umudamu witwa Sara w'ingumba. Guhagurutsa rero umugore utanabyara ukavuga ngo Imana iraguhamagaye ngo uramujyanye gusa ngo ujye mu gihugu nzakwereka. Ariko ubwo nawe Imana ibikubwiye ngo haguruka usiga umuryango, usiga umudamu, cyangwa se munajyana ariko mutazi iyo mugiye. Akenshi abantu bajya muri logique bakibaza aho bajya, ariko Aburahamu yumvira Imana, aravuga ati Imana kuko ari yibimbwiye ndagiye. Yesu ashimwe cyane. Rero Imana nawe yaraguhamagaye. Ibyo ari byo byose nubwo utumvise ijwi nk'irya Aburahamu, ariko uratubwira uko wowe mwahuye. Aburahamu we yumvise ijwi rimubwira ngo va muri Uri y'Abakaludaya ujye mu gihugu nzakwereka. Yaragiye yumvira Imana, aza no guhagurukana na mwene se witwaga Loti. Baragenda, hari aho bageze baranatandukana, sinshaka kubijyamo cyane. Abashumba bagashaka kuragira ahantu heza ba Loti, Aburahamu nabo bakahashaka. Aburahamu nk'umuntu wari wumvise ijwi ry'Imana aravuga ati rero mugenzi, njyewe Imana yambwiye ko izampa umugisha, igira aho ushaka hitamo, aho usiga niho ndi bujye. Yari yiringiye umugisha w'Imana. Mbibutse ko umugisha w'Imana ugenda ku muntu, ntabwo uba ahantu gusa, uba ku muntu. Ushobora kuva ahangaha wibwira ko nta mugisha, ariko kuko Imana yavuganye nawe umugisha ikawuguha. Haleluya. Hari igihe Aburahamu yaje kugira ingorane, ngo umudamu aramubaza ati se ubaha ahantu turi nta n'umwana. Aburahamu arasohoka abaza Imana yavuganye nawe, arayibaza ati Imana urabibona uko bimeze, narakumviye, naraje, navuye muri Uri y'Abakaludaya, narakijijwe, ndakwizera, ni iki gikurikiraho? Ngo yumva ijwi rimubwira ngo Aburahamu sohoka nkwereke. Ngo arasohoka. Haleluya. Ageze hanze ngo arararama, ngo yumva ijwi rimubwira ngo reba ziriya nyenyeri, ngo uko ubona ziriya nyenyeri zingana niko urubyaro rwawe ruzangana. Asubizwamo imbaraga. Birasaba rero ko nawe wizera ibyo wavuganye n'Imana, kandi niba utaranavugana nayo, ijambo uri bwumve muri uyu mukozi w'Imana, uri bwumve mu buhamya, uri bwumva akubwira, uriha agaciro, birashoboka ko ari bwo buhanuzi bwawe. Imana ibaha umugisha. Rero twakomeza twakira umukozi w'Imana Alex, hanyuma atuganirireho mu ncamake cyangwa se anaramburemo ukuntu yakiriye Yesu, ukuntu mbere atarakira Yesu yari ameze, icyo byamumariye amaze kwakira Yesu. Ese mbere ataramwakira yari afite imigisha yuzuye? Ese mbere nyuma y'uko umwakira uho byagenze gute? Ndagira ngo usangize abakunzi barabohora TV iki kiganiro cyangwa ubuhamya n'ijambo ry'Imana. Imana iguhe umugisha. Amen. Murakoze bakunzi barabohora TV. Reka mbere ko ntangira kugira ngo tugane ku ijambo ry'Imana, reka tuze turirimba akarimbo gato kamfasha. Karavuga ngo mbeshwaho no kwizera Yesu. Mbeshwaho no kwizera Yesu, niringiye imbabazi ze, mbumbatiwe n'umukiza unkunda, nizeye Yesu ntabwo bamfite, kuva ubu sininibiza bejo, ibyago cyangwa amahirwe, nzi byose kw'Imana ibitegeka, kwiganyira n'ukubusa. Mbeshwaho no kwizera Yesu, niringiye imbabazi ze, mbumbatiwe n'umukiza unkunda, nizeye Yesu ntabwo bamfite.
mfite amatsiko mu mutima wanjye yo guca ku munsi mwiza Yesu ubwazagaruka kunjyana mu rugo rwe rwo mu ijuru mfite amatsiko mu mutima wanjye yo guca ku munsi mwiza Yesu ubwazagaruka kunjyana mu rugo rwe rwo mu ijuru beshwaho no kwizera Yesu niringiye imbabazi ze mbumbatiwe n'umukiza unkunda nizeye Yesu ntabwo bamfite umwanzi Satani yangerageza nkabona makuba menshi nzi yuko mukiza azamba hafi mwisunga mwishemo umwanzi Satani yangerageza nkabona makuba menshi nzi yuko mukiza azamba hafi mwisunga mwishemo beshwaho no kwizera Yesu niringiye imbabazi ze mbumbatiwe n'umukiza unkunda nizeye Yesu ntabwo bamfite nizeye Yesu ntabwo bamfite amen Yesu abaho umugisha iyi ndirimbo rero iramfasha cyane kuko kwizera Yesu naje gusanga ariyo nzira yonyine ishobora gutuma umuntu abaho mu buzima bwiza amen mbere yuko nkizwa niho wambwiye kugira ngo mbasobanurire ni ubuhamya ngiye kuba hari ku buhamya bwanjye bukubiyemo ibice bitatu harimo ubuhamya bw'imibereho hakabamo ubuhamya bwo mu nzira y'Imana bwo gukizwa hakabamo n'ubuhamya nahuyemo mu buzima busanzwe maze gukizwa ngewe naravutse mvukira mu muryango w'abakristu b'abarokore nako b'abakatolike mama akaba yari umukarismatike akajya asenga cyane nyuma noza gusenga ndabatizwa nk'uko abandi babatizwa bakiri abana ntangira kwigira Eucharistia ndakomezwa izo step zose zirakurikirana zirarangira nyuma rero kubera umuhamagaro uri mu muntu nta wawucikira naje kuba umuhereza kwa padiri nkaba umuhereza nkumva ko ndimo gukorera Imana nkumva ko nakijijwe ariko twajyaga twiba Eucharistia tukiba Eucharistia padiri yabaduha Eucharistia kujya kuyijyana kuyibika tugakoramo tukazirya divayi tugasomaho tukazinywa mbere yuko aziba tukazinywa baratubwiraga ngo iyo ngo atarayisengera ngo nta kibazo ngo iba ari divayi isanzwe ariko noneho yabaga yamaze no kuyisengera nabwo twarayinywaga ntacyo byabaga bidutwaye urumva ko mu by'ukuri twarakoraga ariko tukanakorakora hari gukorera Imana ari gukanakorakora ugafata twarakorakoraga kandi iby'Imana ntabwo ibishaka nyuma rero naje gukomeza nkomeza akazi nza kugira amahirwe mbona akazi ka leta kari karampaye icyubahiro mu buryo busanzwe bw'akazi gasanzwe nakoraga ku Gisenyi nubashywe ndi umusore
muri izo nshingano nari mfite rero nari mfite inshingano zo guhura n'abaturage kubakemura ibibazo. yego nza guhura rero n'abakristu bamwe bo basengeraga muri ADPR bafite ikibazo, bambwira ikibazo cy'umwana wabo yari yaragize, noneho mbagira inama y'inzira banyuramo ngo gikemuke. Yego. bazinyuramo koko kirakemuka. barangije barambwira ati rero ko tubonye uri mico myiza waretse tukazagusengera ukaba umurokore. ndaseka cyane ndabaseka, bari abadamu batatu, ndabaseka ndababwira rero mwebwe muzi gusenga mugende musenge. abo numva bitashoboka kubera ko numvaga ko nzi ubwenge, nkumva ko mfite amafaranga, nkumva ko nihagije, Yego. nkumva ntacyo mbuze. mbese ukumva abarokore nkumva ntacyo mbuze. icyo gihe abarokore abitwaga ba ADPR bari n'abantu baciritse mu buzima busanzwe, ubona ari abakene, mu by'ukuri ukabona barasuzuguritse. mbese wabonaga ari nk'injiji muri icyo gihe, ukabona mbese mutanaga. umuntu avuze injiji yabatukanye, ariko bari baciritse, tubivuge gutyo. noneho ugasanga wowe urwego uriho ukumva hari urwego uri kumva urakomeye, ufite akazi ka leta, ufite amafaranga, ufite icyo ushaka urakibona. nkumva rero ubwo buzima ntabwiteza. ariko bajya gusenga, bagiye gusenga barambwira ati twe tuzagusengera uzakizwa. ndabona mugere musenge, iyo Mana yanyu nibumvire izakame. ariko ubwo ntibyambuzaga kunywa inzoga, kandi ndi umukatolike. umuhereza naje kubuvamo, nigira akazi karantwara, kugira mu kazi uragwa. mbese ntabwo naguye bivuge neza. ntabwo navuga ngo naraguye kubera ko n'ubundi sinari mpagaze. utarakomeza icyo nari mvuze, kwa padiri hari abantu basenga kandi bakijijwe. urumva wari umuhereza ariko ukanagira utya ariko ubirimo. urumva ko dusobanurire neza, waje kugwa kwa padiri ukaba utakibirimo neza cyangwa? kwa padiri ntabwo naguye. impamvu uvuze ngo n'ubundi sinari mpagaze ni uko n'ubundi ntibyambuzaga gukora ibyaha. ntabwo byambuzaga gusambana, ntibyambuzaga kunywa inzoga, ntibyambuzaga kwiba, sibyo, ntibyambuzaga kurya ruswa, urumva, kandi ndi umukatolike nsenga. ariko maze niho nari ngiye kugera rero, reka mpakomeze kugira ngo ikibazo cyabuze kukibaza neza. noneho rero b'abadamu bajya gusenga, bajya mu butayu, bajya kunsengera. noneho kubera inshingano nari mfite rero, nari mfite no guhura n'abantu, baje kuzana abantu bagiye gusenga mu butayu, ndanabafunga ndabakubita, ndababwira ko se mwebwe ko mujya gusenga Imana mu butayu, Imana ko yavuze ngo ibera hose icyarimwe, mbashyira ku giti ndabakubita. yabasanze mu rugo, yabasanze aho muri ibera hose icyarimwe. kuki mujya kuyihiga hitari kandi ibera hose icyarimwe? bakambwira ati nawe bizakubaho, atari ko ushatse watubabarira. kubw'inshingano nari mfite ndababarira. nyuma rero b'abadamu baje kujya gusenga, barasenga hari kuwa gatatu, kuwa kane, kuwa gatanu, bavayo iminsi 3. noneho kuwa gatandatu ndara mu kabari, mu inzoga pe, turara no muri buwate kwa Nyanja, benshi barahazi ni ku Gisenyi. turara muri buwate, ariko noneho pasiteri wayoboraga umudugudu wa Rushagara witwa Jado arambwira ati ariko Alex, ko ufite imico myiza ukaba wumvikana n'abaturage, wazaretse ukibera umukristo wacu hano, nawe tukajya duterana bisanzwe. nabwo ni pasiteri, njyewe ntabwo nabyishoboza, icyakora uzansengera. ati ntacyo nzagusengera, ariko nawe uzatera intambwe imwe uze mu nzu y'Imana. nabwo nubwo ku cyumweru uzanyibutse ko ushobora kubyibagirwa. pasiteri abishyira ku mutima, abishyira ku mutima, byarenze no kunyibutsa, yaje no kuntwara mu rugo aho nabaga. aza kumfata mu rugo, arantwara, turagenda, nicara mu rusengero, nicara inyuma kuko imbere naratinyaga. nicara inyuma. Kuki watinyaga imbere? Ntabwo nzi impamvu nyine, ariko numvaga mpatinye. Ntabwo nari umurokore. nicara inyuma, urumva nari naraye muri boîte, nari naraye nanyoye, mfite hangover. Nukuri nari naniwe, nicara inyuma, ngira umwaka niko navuga, haza kwigisha umupasiteri w'ahantu za Ngororero. noneho kwa kwishyira hejuru nari mfite, urumva nahise nishyiramo ikintu cyo gupinga. ndapinga, ndavuga si uyu muturage, kama ariko mbivuga, mumbabarire, uyu muntu uvuye Ngororero kuko aranyigisha iki koko.
njyewe ndumva asobanutse. So arigisha, ndarambirwa, ndanasinzira, ndasinzira numva umutwe gutya, none arigisha finally agiye gusoza. Hari dayimoni waraboshye umuntu, hari dayimoni waraboshye umuntu, nuko arigisha agiye gusoza, aravuga ngo abumva bakwakira Yesu umwami n'umukiza, abumva bakwakira Yesu umwami n'umukiza ubugingo bwabo nibahaguruke tubasengere. Jewe kwa gusinzira kwanjye nahashidutse numva muhaguruke, nihita niyuzurizaho, yavuze muhaguruke tusengere abakira abashaka kwakira Yesu umwami n'umukiza. Jewe kwa kune nasinziriye, satani yansinzirije, shiduka numva muhaguruke dutahe, mpita niyuzurizaho gutaha. Numva umutima wanjye yavuze ngo muhaguruke dutahe, mba ndahagurutse. Mpagurutse ngiye kubona mbona urusengero rwose hari abantu nka 300. Nta mirabonetse. Mbona mpagurutse jyenyine mu rusengero, uvuga buranyishe, numva nangiye gutitira, ndibaza se Mana yanjye, umutima ukambwira sohoka wirukanke utajya imbere, undi mutima ukambwira icara hasi, undi urahaguruka ibice. Ndwana niyo mitima we, ariko umwami Imana aranesha, umwami Imana arantsindira, niko navuga. Yesu aransindira. Nuva umutima arambwira ati nubundi wahagurutse, tera intambwe uzi imbere. Tera intambwe njye imbere, ngeze imbere ndapfukama, baransengera. Bamaze kunsengera, umva umutima urambwira ati ubundi wakwatse mikoro, ukavuga ubundi wakwatse mikoro. Nzamura gutya gatoki, pasiteri ati so ushaka kuvuga iki? Ni pasiteri ndashaka ijambo. Pasiteri Jado rwose Imana imuhe umugisha, ama umwanya ama mikoro, amaye mikoro, nkumva mu mutima wanjye nkumva mfite ubwoba, mvuga ninkizwa n'ubundi nzabisubiramo. Inzoga najya nkazivaho nkongera nkazisubiraho, nkamara n'ukwezi, nkamara 2, nasubira muri groupe nkongera nkazinywa. Nahura n'agakobwa keza nkumva twabirangiza tukikundanira. Ariko noneho numva umutima arambwira ati saba mikoro umubwire ko bakubatiza, usabe kubatizwa, none nubatizwa uzagira izindi imbaraga zituma unesha ibyo byakuneshaga. Ni nako nasabye mikoro. Ndangije nambwa ni pastor, nukuri mvugana cyane iterano ryose ryumva, njye ndashaka gukizwa kandi nakizwa. Aho gukizwa nyine ari ukubatizwa, ndumva aho gukizwa ari ukubatizwa. Ama mikoro bwani rero ubu naraye mu kabari, ubu tubyita kwatura. Ubu tubyita kwatura ko nyine byitwa kwatura. Ubu nyine kubera ko ndi umurokore namenye ibyo ari byo, ariko icyo gihe ntabwo nari nzi ibyo ari byo. Wavugaga history y'ibyawe, jewe navugaga ibyanjye, ndavuga nti rero jewe naraye mu kabari, ndi umusinzi, ndi umusambanyi. None rero pasiteri njye ndasaba ko mumbatiza kugira ngo mbone indi changement, ikindi gihindutse ku buzima narindimo muri jewe. Pasiteri Imana imumugisha arabinyemera, asoma ahantu ntibuka neza, sinibuka neza umurongo, ariko ni mu nzandiko za banza ari muri Yohani cyangwa Mariko, ntabwo mpibuka neza. Aravuga ngo iyo umuntu mukuru yatuye agakiza agasaba kubatizwa ngo arabatizwa. Pasiteri ansabira kubatizwa, nemera nako nabyisabiye, barabinyemerera, barambwira ngo kubera inshingano bazanyigisha nyuma umubatizo. Nibyo bahise bajya mu maturo nyine, gahunda z'iteraniro. Njyewe njya kwambara, iteraniro ryarangiye mbatizwa umunsi ku cyumweru, umunsi natuye agakiza nibwo nabatijwe. Maze kubatizwa rero, haleluya, maze kubatizwa rero turi ngo ndahura n'intambara ebyiri, intambara y'Imana indwanira n'intambara ya Satani. Urumva babandi twabanaga, bari groupe y'abasinzi, bari groupe y'abantu twagendanaga, baranuka batereko, wowe warasaze, wavangiwe, ibyo ni biki wagiyemo, ngwino tujye kunywera byeri. Bahita baza kunsura, banzana byeri mu rugo. None abarokore nabo bamperekeje, baje kureba intama yabo yakijijwe. Baje ndabahamiriza, babwira ko je nakijijwe, natuye Yesu umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye, kandi nanabatijwe, kandi ntazanabisubiramo. Ndashima Imana yuko yabindindiye mu munsi nkibirimo. Amen. Ndashima Imana yuko yandindiye mu gakiza. Amen.
bavandimwe rero bene data, ibintu bya Yesu, izo ntambara zarangiye zite? Urumva utubwiye intambara ya Satani n'iy'Imana, kuko urumva hagati aho habaye ikotaniro. Yego. Abasinzi mwasangiraga cyangwa abanywa, twe kubita abasinzi, abo mwasangiraga inzoga mujyana muri buwate, urumva bakuzaniye inzoga, abakuherekeje b'abadiyakoni niko bigenda n'abapasiteri nabo bagushyitsa mu rugo. Ubwo iyo ntambara wamaze kubahamiriza, ba basinzi mukomeza kuba inshuti, byagenze biti? Sangiza abantu batwumva ko hari umuntu utinya akavuga ati ninyizwa nkava muri iyi groupe nzabaho. Iyo ntambara rero nayo ikomerera abantu cyane. Yego. Iyo ntambara ni ikomera cyane, kubera ko ubusanzwe ari ufite inshuti mubo mwari musanganywe. Yego. Ariko jewe maze kubahamiriza, babandi twasangiraga, babandi ya groupe twabagamo barandetse. Barandetse, baranandwanya cyane. Yego. Baranampimbira no mu kazi, havamo no kumfunga. Yego. Aho ngaho niho habaye intambara ikomeye. Ni ukuvuga ngo njye narabahamirije, mbahamirije, mbabwira ko natandukanye nabo, ntanze inzira zabo zitandukanye n'izanjye. Njye nabaye umurokore kandi ngomba kuguma mu byo niyemeje. Aho rero bahise banyanga, hari ku cyumweru kwa mbere mu gitondo, barampamagara ku kazi, bampamagaye ku kazi, barampimbira nyine, bambwira ko hari ibintu byangiritse mu kazi, baranamfunga. Umunsi nakijijwe, nafukijwe ku cyumweru, bamfunga ku wa mbere. Bamfunga ku wa mbere, ariko nashimye yuko ahantu hose umuntu agendana n'Imana. Amen. Ahantu hose umuntu agera n'Imana, iyo Yesu wamwemerera umutima wawe, Yesu araza agatura muri wowe. Uwo munsi yatuye muri jewe, bamaze kumfunga ngeze muri gereza, urumva barampohoteye, barambeshyiraga ngerayo bafunze. Mu kazi kawe sura n'intambara, baraguhimbira, barakubeshya. Yego. Ubwo bamaze kubeshyera, biba ngombwa ko kubeshyerwa byemerwa, uranafunga. Kuko na Yosefu byamubayeho, ntimubyibuka se kwa muka Potifari uko byagenze? Nawe ubwo bafite wenda ibyo barambeshyeye, baramfunga. Bigeze muri polisi, umuyobozi wa polisi akambwira ati rero dukurikije, bari babibonye ko bakubeshyeye, barabibonaga ariko bakabona ntacyo bari bubikoreho, ngo bitanturukaho, ngo runaka, ngo bitanturukaho, babura icyo babikoraho. Bashyiriza pariki igeze yireba dosiye, ati se uyu muntu irandekura. Ariko icyo nshatse kuvuga si ugufungwa cyangwa iki, icyatumye njya muri gereza kwari kugira ngo ngire Bibiliya. Amen. Ntabwo nari mfite Bibiliya, urumva nakijwe ku cyumweru, barambatije kuwa mbere baramfunze, nta jambo ry'Imana na Bibiliya wari ufite. Nari mfite. Wakijijwe utungu. None ngeze aho bamfungiye kuri polisi. Icyubahiro n'umugabo. Haleluya. Ngeze aho bamfungiye kuri polisi, umuntu wansuye bwa mbere yanzaniye Bibiliya. Amen. Yanzaniye Bibiliya, none arambwira ati rero ikintu yarambwiye ati rambura Bibiliya urebemo ijambo rizagukomereza muri ubu buzima. Nitangira gutya mbumbura Bibiliya. Iryo jambo ryo ngiye kubabwira rero bakonzi wanjye. Iryo jambo riravuga ngo umutima w'umuntu utekereza urugendo rwe. Byanditse he? Kamaze nisome. Umutima w'umuntu utekereza urugendo rwe, ariko Uwiteka niwe uyobora intambwe ze. Amen. Nimwakiriza ijambo ry'Imana. Uwo muntu yazaniye Bibiliya kunsura, niho iri jambo nabumbuye gutya Bibiliya ritariza ryo rya mbere. Ndavuga nti Imana iri kumwe nanjye. Noneho urumva ngeze muri gereza, niko navuga, byanditse mu Migani 16 umurongo w'9. Imigani 16 umurongo w'9. Umutima w'umuntu utekereza urugendo rwe, ariko Uwiteka niwe uyobora intambwe ze. Amen. Ndavuga mu mutima wanjye, numva umutima wanjye urahumurijwe. Numva koko Imana ifite intambwe zanjye igiye kugenda iziyobora. Numva je natekerezaga kuguma mu kazi, kuguma nkarwana za ntambara, nkumva nkakomeza nahatana, nkakomeza nkaguma mu kazi, nkumva nakomeza nkaburana, ariko kubera ko nari mfite n'ibyo mburana, Uwiteka anyobora kuri ijambo. Naje kubibona rero ko Uwiteka neje intambwe z'ibirenge byanjye. Inyuma baje kumfungura, parike bangeje kuri parike, bamfunze iminsi 7. Bangeje kuri parike irebye dosiye, arambwira
umudamu wayisomye arangije, yari umudamu arayisoma arangije ahita yijugunya hasi. Ati ariko iyi polisi isigaye ikora gute? Ati nk'iki ngiki bakakituzana ngo tugikore gute? Ahita andika igipapuro cyo kumfungura, bahita bamfungura ndataha. Ntashye nanjye mva kubera ko bamfungiye ubusa, nanjye mpita nivumbura akazi ndakareka, akazi mpita nkavaho. Noneho akazi nkavuyeho rero, byari inzira zo byari imwe mu nzira zo kumenya neza Imana. Bya bintu nakubwiye ngo nakubitiraga barokora kujya gusenga, jewe noneho niho natagiye gusenga. Noneho nsenga Imana, shoka ubutayu nkajya senga ku manywa na nijoro. Aho bajyaga nawe ujyayo niko bigenda. Njyayo. Noneho rimwe ndimo gusenga mu butayu, numva umutima wanjye urambwiye ariko ubundi bari abantu babahoraga iki? Ubundi kubavuga ngo Imana ibera hose icyarimwe, wowe waje kugira gute? Aho rero none nahise menyera ko imbaraga z'Imana zihari n'imbaraga za Satani zihari kandi zikora. Nuko rero nakira umwami Yesu, Yesu ambera umwami w'ubugingo bwanjye. Niyo mpamvu natangiye mvuga ngo Yesu ni umwami w'ubugingo bwanjye. Abenshi banzi nkiri mu byaha, abenshi banzi nkiri umusamba, nkiri umusinzi, ariko bene data bakunzi barabahora TV, ndababwira ko ibyo byose dukora ntacyo bizatumarira. N'ikimenyimenyi, iyo uvuye gusambana utangira kuregreta, utangira kwicuza, ukavuga atari kubona bikoreye iki, utari kubona byamariye iki, utari kubona abandwaye sida, ubona bamuteye inda, ukatangira kwibaza ibyo bintu bikagukorogosha umutima. Rero bene data, inzira ya Yesu ni nziza. Yesu aragufata akagukomeza. Yesu aragufata akagukomeza. Yesu niwe wenyine iyo umwizeye nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, akubera umwami w'ubuzima bwawe. Nuko rero nakijijwe, nuko namenye Yesu, Yesu yarankomeje, n'uyu munsi ndacyamwizera. Amen. Amen. Iyo ntinye ko kwizera kwanjye ari guke, kandi yongeye kugwa, Yesu aramfata, Yesu aramfata, Yesu aramfata, akankomeza, akankomeza, kuko ankunda bihebuje, arankomeza. Imana ibaha umugisha bakunzi bacu kandi bakunzi b'iyi channel ivuga ubutumwa bwiza, indirimbo n'ubuhamya. Ubu buhamya njyewe buranyubatse, sinzi wowe ukuri kubwumva. Ubundi ukurikije inzira yanyuzemo, urumva ko Yesu afite ukuntu yabigenje, aramufata kuwufata. Mwese nimwumvise ukuntu yagiye yirariye mu kabari, naho angova yasinze, yagize ate, ariko ageze mu rusengero Imana ituma bavuga ati muhaguruke dutaye. Yo ishira mu matwi ye ngo ni muhaguruke dutaye, kandi bari bavuze ngo ni muhaguruke dusengera abashaka kwihana. We yumva ko ari uguhaguruka gutaha. Ni muha Imana icyubahiro yarokoye uno mupapa ishirwe hejuru, kuko ese murumva atari igitangaza. Ubwo se ni muhaguruke dutahe na muhaguruke dusenge bihuriye. Imana itugirire neza. Izo ni inzira z'Imana. Za nzira z'Imana zirenga igihumbi, nawe Imana yazikunyuzamo. Umvise rero ubu buhamya, ushaka kuba nawe ukinywa akayoga, byarakunaniye, warabuze umuti rwose, ukavuga utariko ubu niki cyankura ku nzoga. Imbaraga z'Imana nizo zishobora gukura ku nzoga. Mu buhamya bwe akunze kuvuga ko atari imbaraga ze, atari iri jambo yatubwiye mu Migani, ongera uridusomere. Yego, Imigani 16:9. Umutima w'umuntu utekereza urugendo rwe, ariko Uwiteka niwe uyobora intambwe ze. Amen. Umutima w'umuntu utekereza urugendo rwe, ariko Uwiteka niwe uyobora intambwe ze. Wowe wigendeye utaranatekereza ku gakiza, ariko Imana yo kuko yavuze ngo nzi ibyo nibwira nzabagirira, ntabwo ari ibibi ni ibyiza. Umutima w'umuntu utekereza urugendo rwe, ariko Uwiteka niwe uyobora intambwe ze. Ubu hari ingendo urimo utekereza, urimo wibaza uti nzajya aha, urimo wibaza uti nanjye ubu nakwakira Yesu gute, ubu naruhuka gute, urimo urabitekereza. Uwiteka niwe uzayobora intambwe zawe. Icyo usabwa cyangwa dusabwa si ukumwemerera,
no kumwizera Imana iguha umugisha. Amen. None se reka tugaruke gato nyuma yuko nyine izo ntambaro ziciyemo n'izindi nyinshi buriya wenda ni nyinshi buriya mba naberezimye. Yego. Komeza. Ntekereza yuko izo ntambara zose wagiye ubona Imana nk'uko bitubwiye. None se nyuma wabonye ubuzima wabaga mutarakizwa bwo kunywa inkumi nziza n'ubuzima winjiyemo, kuko tuyatwumva barokore bavuga ngo nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima. Wabyumvise ute? Wumvise hari shanjoma? Wumvise hari izindi mbaraga wakiriye ziruta iza mbere? Ese wabwira abantu n'imbaraga ki zagukomeje muri urwo rugendo rw'ibigeragezo? Kuko ubu hari abantu bakijijwe ariko bari guhura n'ibigeragezo, bari guhura n'intambara, bari gutotezwa nk'uko nawe wakijijwe, Satani akahita gutega kubesherwa ukanafungwa. Ariko ijambo ry'Imana riza no kugufasha, uranafungurwa kuko nyine Imana yari yaguhamagaye. Yesu ashimwe cyane. None watubwira impinduka yabaye? Ese nubwo wageragejwe wahezeye cyangwa Yesu yaje no kukurwanirira uramubona? Wasangiza aba bantu baguteza amatwi. Yego, urakoze cyane. Hano ijambo nababwiye nabasomeye ni Imigani 16 umurongo wa 9. Umutima w'umuntu utekereza intambwe zuri. Umutima w'umuntu utekereza urugendo rwe, ariko Uwiteka niwe uyobora intambwe ze. Igihe cyose buri muntu wese aratekereza. Igihe cyose buri muntu wese afite gahunda, afite n'imigambi. Urabyuka mu gitondo ugaplaninga gahunda, ukazipanga ukavuga uti uyu munsi ndajya kwa runaka mfite ideni, ndajya kwa runaka arama amafaranga, ndajya kwa runaka ndahakura 1000, ndajya kwa runaka nshobora kuhakura ibyo kurya, ndajya kwa runaka nshobora kuhabona akazi, ndajya kwa runaka nshobora kuhabona icyakugira umumaro. Ariko Uwiteka ni uyobora intambwe z'ibirenge byawe. Iyaba washoboraga kumenya ko Uwiteka ari uyobora intambwe z'ibirenge byawe, nta cyakaguteye ubwoba. Tugahura n'ibikomeye. Umunsi umwe naje kujya gukodesha imodoka y'umuntu, ndi muri business, natekereje gukora nk'abandi bose uko bakora. Ndagenda yikodesha, tugirana amasezerano, arangije aramfotora abisevinga muri telefoni ye. Uwo muntu yari akomeye, ari minisitiri. Noneho imodoka maze kuyinkodesha ndayifata ndayitwara. Noneho ngiye kuyitarura, ndagenda nsanga siwe uhari, hari sekreteri we. Ndayitarura, turanandikirana, ndayimusigira. Sekreteri warangije ayikodesha, hari mu mahanga ntabwo ari hano mu Rwanda. Arangije ayikodesha abandi. Babandi yayikodeje baragenda barayica, ntibayitarura. Noneho minisitiri arangije aza kumpamagara, asanga naje mu Rwanda, telefone narayikuyeho, urumva nazaga mu Rwanda telefone gahinduka. Arangije arampamagara, ntiyambona, ashyiraho abasirikare kugira ngo bamfate n'abapolisi. Hanyuma mpageze muri icyo gihugu bahita bamfata baramfunga. Bamfunga nta muntu ubizi, telefone yanjye barayitwaye, nta muntu n'umwe nari bwiyambaze. Ndangije ngezeyo nibukira ijambo, ndavuga nti wite wambwiye ko uzayobora intambwe z'ibirenge byanjye. Kwanza uyu munsi nje gukora icyano muri gereza. Ndangije haza abantu 3 baje badufungana. Ndangije ndababwira ntuva rero, Yesu uyu munsi abazanye kugira ngo mukizwe. Uyu munsi Yesu abazanye hano, yanzanye hano kugira ngo mukizwe. Amen. Bavuga ibyo bari bakoze sindi bisubiremo. Ndangije ndababwira ntuva rero, muri gereza jewe ntabwo nafunzwe kubera ko mfite icyaha. Je nafunzwe kugira ngo nze kubabwiriza ubutumwa bwiza kandi mukizwe. Nukuri Imana yakoze imirimo n'ibitangaza, ndababwiriza barakizwa, bakirese umwami n'umukiza. Barangije baje kubatwara kuri parike, bahita bemera icyaha. Bemeye icyaha baranababarira, barabarekura. Ndamubwira nti rero, ubwo hari ku munsi wa kabiri, ndamubwira nti rero ngewe umurimo wampaye washoje. Mbwira Yesu, umurimo wampaye wari wo kubwiriza abantu kugira ngo bakizwe, none urashoje. Ndashaka gutaha ko nta wundi muntu wandengera, nta mwene wacu mfite hano, nta wundi muntu nabwira, nta wundi muntu wangemurira, nta wundi muntu wanzana umwenda wo kwambara, nta muntu wanzana agasabune, nta muntu n'umwe wandengera. Ndamubwira Yesu wenyine, ndamubwira ni Yesu, ndengera hano hantu uyu munsi ntahe, sinshaka kuharara. Nagiye kubona mbona minisitiri nta nubwo yaje, uwari komanda yarampamagaye, atari yo bagufungiye. Ndamubwira ni minisitiri yavuze ko ngo namwibiye imodoka, nicyo cyabandegaga. Ni minisitiri yaneze ko bagufungiye. Bara ko bano bayobozi nabo ngo barirata, ngo bakagufa ngo yaguze indisi, ngo soka witahire.
Yesu arabarande. Amen. Mumere Imana icyubahiro. Turakiye. Aho ngaho mpita mbona imbaraga z'Imana. Agusohora gutyo gusa. Wari wagiyemo rero kubw'umugambi. Ku mugambi w'Imana. Harimo abantu babiri nasanzemo nyine nibo nakubwiraga. Wafashije urabasengera. Nafashije ndabasengera. Barafite nibazo bikomeye ariko Imana yababohora bakiye agakiza barabohoka koko. Yesu arabakiza. Ubwo rero ndabwa rero icyo wari wantumye hano kirarangiye. Je ndashaka gutaha. Mu gitondo nibwo bampamagaye batubundi ariko hano nabo barirata. Yaguze ndi ko ari ministry. Arandekura ndataha mbona imbaraga z'Imana. Amen. Nuko rero wari urimo kumbwira, wari urimo kumbaza umbaza utese imbaraga utarakizwa n'imbaraga umaze gukizwa itandukanyirizo riri hehe? Itandukanyirizo niho nakubwiraga. Mbere natekerezaga imigambi yanjye. Natekerezaga imigambi nakora. Nkanitekereza rwose nkanayigeraho. Nka planning nkavuga ni uyu munsi ngomba kubona ibihumbi 100. Nkanabi planning aho ko nkanabibona. Ariko nyuma yaho aho maze gukirizwa nagiye mbona ko inzira z'Imana zitandukanye n'iz'umuntu yibwira. Hari igihe negura ikintu nkanagipanga neza nkabona kiranze ahubwo icyo natekereza nkabona nicyo gikunze. Hari nk'igihe natekuraga nkavuga nigiye gucuruza iki ngiki nkabikora nkagishoramo n'amafaranga n'ubwenge bwinshi ariko najya kubona nkabona biranze nkabona birifunze ariko najya kubona nkabona umuntu aramamagaye ati se uko nzi ko uzi ibi n'ibi waje tukabikorana najya kubona nkabona inzira zirafungutse aho ngaho. Inzira z'Imana rero Yesu ni untereza intambwe. Jewe ntabwo nyirwanirira ntabwo nyishyiramo imbaraga nyinshi ngo numve ibintu birakomeye abantu barahangayitse ngo tugiye muri guma mu rugo je ntacyo bimbwiye. Impamvu ntacyo bimbwiye nizeye Yesu. Amen. Bafunga imyaka 5 nzabaho kuko mfite Yesu. Haleluya. Ibyo ni ukuri kandi ndabihamya. Amen. Umva nagiye mbona inzira z'Imana zitandukanye pe. Uyu munsi simbizi. Wabonye impinduka umaze kwakira Yesu. Nabonye impinduka. Ubona ko hari itandukanirizo ku buryo wabwira n'abantu uti nimureke inzira murimo muze muyange. Ahubwo icyo nshaka kubabwira harimo nk'abo twasangiye izo nzoga, harimo nk'abo twakoranye ibyo byaha. Ni ukuri nibahindura bagerageze n'inzira ya Yesu. Ababaye mu makuwa icyo gihe. Nibahindura bagerageze n'inzira ya Yesu. Inzira ya Yesu ntabwo irushya ni ukuri. Inzira z'ibyaha ziravuna. Icyambere uriba ukarana umutima ugukomanga. Uvuga uti uyu munsi Mana yanjye wandengeye irya none batamfata. Urumva urara mu nzoga ukarana hangover ukarara umutwe wamenaguritse ufite umutima uvuta Imana wambabariye rwose inzazisubireho. Ariko mu gitondo ukabona wazisubiyeho. Hari ikintu cy'imbaraga kigutsikamira ukananirwa kwiyinyagambura. Ukumva wabireka n'umutima ukumva wabireka ariko izo mbaraga zikagutsikamira. Izo mbaraga rero ngiye natandukanye nazo narabohowe. Ntabwo niyemera nta nubwo nyine umuntu ashobora kurebera mu mateka y'ibyakubayeho bya kera akakurebera muri ubwo buzima wabayemo ariko hari izindi mbaraga zadutsikamiraga. Hari imbaraga zigutsikamira mu byaha ukumva nta mbaraga ziri bugukuremo ariko imbaraga za Yesu zigukuramo. Ngiye rero narabohowe ndabihamye nashidikanya kandi nabonye imbaraga z'Imana. Uyu munsi rero nyobowe n'intambwe z'ibirenge by'Imana. Imana ni intereza intambwe ku manywa na nijoro uko narinde ejo nkabona byahindutse nkabona hari izindi ntambwe nagenaga n'amaguru nkabona mpinduye ndimo kugera n'imodoka nabaga mu bukode nkabona mpinduriye ubuzima. Nabonaga kubona igiceri bigoye nkabona birakunze. Izo ni imbaraga z'Imana zibikora. Ngiye ntabwo nyishyira mu bundi bwenge ngo ndashakisha msigaye mbona ukuboko kw'Imana mu buzima bwanjye. Yego Imana iguha umugisha. Abakunzi bacu mwabyumvise yaciye mu bintu bikomeye ariko barashima Imana kuko hari impinduka. Yakiriye Yesu ataragura inzu ariko amaze kumwakira nyuma yo kugeragezwa Imana imuha inzu. Nubwo nyuma waba waranayibonye ikanagenda ariko burya Imana iba yagusohoreje isezerano. Amen. Abibwiraga rero ko kwakira Yesu ari ukuzezengera ari ugupfa nabi siko biri. Ahubwo ni ukwakira imbaraga zigukura mu rupfu zikwinjiza mu buzima. Iyo bavuze ngo nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima ni ukuvuga ubu buzima bwo mu isi turimo ubu ngubu bwo gusafaringa kubabara kugeragezwa ubushomeri kubura urubyaro kunanirwa mbese ibi byose
nyuma y'ibi ngibi hari ubundi buzima. Gerageza bafite n'ukuntu babeze, bagatangira kureba muri background y'umuntu. Erega na Yesu bajyaga bamurebera mu mateka ya Mariya na Yosefu. Kurebera muri ya mateka bakavuga batari ko muri Alex koko kayoga yarakaretse. Kandi ngewe wigeze unyibwira ukuntu wigeze kunywa ngura naruka, ibaze kunywa arakishukaruka kweli. Yesu yakugiriye neza. Abatwumva mufashe uyu mupapa gushima Imana, kandi namwe muhumure, Imana izabarengera. Amen. Nkavuga ngo nyuma y'ubu buzima rero ubibaza ngo buzava hehe ubwo buzima baba bavuga. None se ubwo ufite bwo bwavuye hehe? Twibaze ubwo dufite bwavuye hehe? Ubwo ufite none niba ubufite na nyuma yabwo hari n'ubundi buzima. Imana ibaha umugisha. Ubuhamya bwawe ni bwiza kandi buraryoshye, kandi ndabizi ufite ubuhamya bwije. Nk'ubwo Imana ishobora kwemera kugera mu kigeragezo aho udukurikiye kubwo umugambi Imana igufiteho. Nese urumva yari yatunganije akazi ke neza, iyo modoka arayisubiza yandikirana na sekreteri, ariko kugira ngo Satani aguma mugerageze atera uwo musekreteri wa minisita kuyikodesha ahandi. Ariko Imana naho irahaba. Ndashaka kubabwira ngo ibyo bintu muri kunyura Imana izahaba. Ibyo bigerageza ubona Imana izabipushinga ibyigizeyo. Yabwiye Zerubabeli ngo nzakugenda imbere ahataringaniye mparinganize. Ubira ijambo ni warigira iryawe n'inzugi z'ibyuma, ngo n'inzugi z'ibyuma ngire izabicamo kabiri. Ufashe nk'iki cyuma kugicamo kabiri byakorohera, ariko Imana yivuze ibicamo kabiri. Imana ishimye cyane. Imana yagiye ikurengera, izarengera n'ababera baduteze amatwi. Rero ubu buhamya ngenda bukunda cyane, by'umwihariko burafasha. Numva ukuntu Imana yaduhamagaye ukuntu gutandukanye. Umuhamagaro w'uyu mupapa akari wo wanjye, nanjye mfite aho nahuriye na Yesu. Wenda wowe ushobora kuba warahuye na Yesu, waraciye muri izo nzira zose, hakaba nabo Yesu ahamagara ari bato, ariko twese twahamagawe n'Imana, kandi twese turi mu murimo umwe. Yesu rero naza guhemba, nazavuga ngo wowe umaze imyaka 10, ngo wowe umaze 5. Kuba uhagaze neza mu Mana, urinze ibyizerwa, umwami Imana azakujyana. Yesu ashimwe cyane. Yesu yagiye intambwe. Yego. Yesu yateje intambwe ndabibona. Kandi nta muntu n'umwe wizera Yesu uzakorwa n'isoni. Kuko ni ukuri kw'ijambo ry'Imana. Nta muntu n'umwe wizera Yesu uzakorwa n'isoni. Kuko ni ukuri ndabihamya nashidikanya. Njyewe urumva navuye mu kazi, akazi karahagaze, ndangije urumva ko uragerageza urakora, ndivumbura njya mu mahanga. Urumva nakavuyemo nigira amahanga. Ngira mu mahanga ntari gice cya 50 mfite. Ngezeyo amafaranga nari natwaye nari nize nahamagaye umuntu wari uriyo. Ndamuhamagara ndambwira mwene data ko ureba by'akazi gihagaze, waretse nkaza aho ngaho tukibanira ukamfasha mu by'ubuzima. Umva narize imodoka, umva nakora n'ubushoferi. Ndagenda n'ijambo ry'Imana rivuga ngo uwizera umwana w'umuntu navumwe. Naragiye musanga muri hoteli, turicarana, tumaze kwicarana, arambwira ati Alex, ati rero iyi facture n'uri buyishyure. Kambwira se kuzi ko nje gusanga iyi facture ndayishyura, arakuganyira inzoga kandi je narakijwe kanazo Mana yaje wahuye n'ibigeragezo koko arakugurira arangije arambwira ngo nyishyure. Ndangije udufaranga yifite ubwo natubariye, ndavuga ngo tuno twa hoteli ibyanze bikunze iri joro natanu warandarara muri hoteli. Twa dufaranga nihagararo ndadufata ndishyura. Ndishyura yaramaze gukonsoma ngaho. Ndangije amaze kuyikonsoma arambwira, ndambwira rero nturabena naje ari wowe niringiye, nta wundi muntu niringiye, ni wowe ugomba kumfasha imibereho. Ukanyereka nuko bodesha inzu, ukuntu nabaho, ukuntu nakora, ukuntu nagira icyo ngeraho. Arangije arambwira ijambo rikomeye ryarambabaje, uyu munsi riracyambabaza. Arambwira tumva rero Alex, reka mubwize ukuri, ati njyewe ntabwo ndi bukujyane mu rugo iwanjye. Ese kubera iki? Ati ntabwo ndi bukujyane mu rugo iwanjye utazandongora umugore. Numva ni nko kumanura muri etaje ukamubita hasi. Niwe nari niringiye. Numva mwaherukanaga utarakizwa. Haravuga karamutereta byaze bikunze. Nari narakizwa. Urumva?
wayikatinze komeza ngejeje uzi gusa ibi ntabwo wakatinze komeza wowe ntugire ikibazo. yego yari nyine yaranze ntarakizwa, nyuma rero maze gukizwa nta mateka yaranze. Abenshi bajya bandebera mu mateka ya kera, ariko rero Yesu yarampinduye bene. Amen. Kandi namwe ndabashishikariza guhinduka kuko nahindutse mu izina rya Yesu. Imbaraga z'Imana zampinduye, namwe zibahinduka imbaraga za Yesu. Sijye wihinduye ahubwo ni Yesu wampinduye. Amen. Abantu bajya bambona nk'igicucu bakambona nkaho nagiye nito, ariko mfite uwo nizeye. Hallelujah. Mfite uwo nizeye ujye intambwe z'ibirenge byanjye. None se kwa kazi nakavuye uyu munsi sindiho, simfite umugore n'abana. Ariko hari benshi twabanye n'uyu munsi batarashaka bakira abasiribateri. Barahari, murahari. Yesu yagiye neza. N'abimana ne barengere. Imana namwe barengere, muhinduke Yesu abarengere kuko ari ikintu tutajya twitaho kandi gikomeye. Ni ukuvuga ngo iyo utagiranye n'Imana amasezerano, ubundi amasezerano abenshi dukunda kuyabona mu kwandika, ariko umuntu ashobora kubwira ati ejo uzaze nguhe 5. Si amasezerano mugiranye se, ejo ugiye kumwishyuza nta kwishyura se, arayagwa kubera ko yabikubwiye. Noneho rero aka kanwa kacu niko konyine katura, niko kagira n'amasezerano n'Imana. Twebwe rero Satani baratugizeho amasezerano. Iyo mvuze Satani, hari amasezerano y'ibisekuru baba baratugizeho kera. Hari ibisekuru baravuze ngo uyu mwana ngo azakorera ibigirwamana, ayo ni amasezerano twa tutagizemo uruhare. Ayo masezerano aradukurikirana, ayo masezerano adukurikirana byange bikunde. None rero iyo wakiriye Yesu umwami n'umukiza, birahinduka. Ubu hinduye ya masezerano bakugiriyeho, wowe utagizemo uruhare, uyacishamo akarongo, none ukagira yawe alive, ugiranye n'Imana, ukagira ayawe alive ujyanye n'Imana. Ayo masezerano niyo agenga ubuzima bwawe. Amen. Niyo mpamvu ngenda nahoze mvuga ngo njyewe nahinduye amasezerano, nagiranye amasezerano na Yesu yo kutazamuhemukira, nawe ntabwo azamhemukira. Ayo no ndabizi, sinshobora kuburara kubera ko Yesu arabizi ko ntagomba kuburara. Dufitanye gahunda, dufitanye amasezerano. Urumva? Sinshobora kubura imibereho kubera ko dufitanye amasezerano. Urumva? Ibyanjye birimo. Kuko hano ijambo ryatubwiye ngo njye umwana w'umuntu atekereza inzira ze, ariko utekereza Uwiteka n'umutera intambwe z'ibirenge bye. Amen. Njyewe ushobora gutekereza nkatekereza byinshi nkanapanga, ariko iyo Uwiteka ataguteza intambwe z'ibirenge byawe nta kintu ugeraho. Nta kintu ugeraho, uhora wizengurukaho kuko ufite ibigukontorwa nyine, ariko cyane nabinkontorwa na Yesu. Yego. Ariko uravuze uti iyo ubu nataramenya Imana abafite ibintu bimukontorora nibyo n'ibimuyobora, kuko wa mugani ubivuzeho mbitekerezaho. Hari igihe abantu baba baravukiye mu miryango itizera Yesu, bakabamurikira ibigirwamana, kandi bibaho. Noneho ya masezerano ya Satani babyeyi bagiranye n'ibyo bigirwamana bigahora bikugendaho, ukabona ibintu biranga, wakora ukabona ntacyo ugeraho, washaka ukabona biranze. Mu izina rya Yesu, iyo wakiriye Yesu ubutangiranye bushasha na Kristo, Imana iguha umugisha. Avuze ijambo ati njye nyine nta bikinkontorora, njye ubuzima bwanjye buri muri Kristo Yesu. Ngwino nawe ushira ubugingo bwawe muri Kristo Yesu. Amasezerano wagiranye na Satani uyaseze, kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo niwatuza akanwa kawe ukizeza umutima wawe uzakizwa. Kuko umunwa si umuntu yatuza akizeza umutima we. Buriya cyagiye ujya imbere y'Imana waratuye, uravuga uti jye nanywaga inzoga, jye nakoraga ibi, none nimumbatize nazabisubiramo. Ndagira ngo ndarika abantu rero, aho waruri wumva warurushye utarakizwa, ngwino tugusengere, ngwino tukubwire Yesu, ngwino uhindura icyerekezo, ukontororwe n'imbaraga z'ijuru. Imbaraga z'Imana zirakomeye kuruta imbaraga za Satani. Nuko abantu bajya babatera ubwoba ngo na Satani arakora, ariko Imana iri hejuru ikontrolinga ibintu byose. Haleluya. Abantu bakijijwe rero Yesu ni ukontorora ubugingo bwe. Ese watwemerera tukagusengera? Ese watwemerera ukaza, cyangwa wanahamagara, cyangwa utanahamagara, aho uri wowe senga ubwira Imana ngo Mana ndagusaba imbabazi. Hari amasezerano abasokuru bagiranye n'izo Mana ntamenye, ariko uyu mwanya natuje umunwa wanjye ndakijijwe, kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo iyo umuntu akijijwe aba baye icyaremwe gisha. Oh haleluya.
ariko muvuge ngo amen. Ibyacera biba bigize biba bishize, ahubwo umuntu atangiye ubuzima bushya bwo muri Kristo Yesu. Mu Baroma 8:1 haravuga ngo abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho. Imana ishimwe. Abagiranye amasezerano na Kristo azayakurikirana. Abantu tujya twibeshya, ukumva hari uko umeze, ukumva hari icyo ufite, nta kintu na kimwe ufite. Ibyo ufite ni Yesu yabigutije. Ngwino ubikoresherezemo Imana, ngwino Yesu aguha umugisha. Nawe wabushywe n'izo mbaraga, turahari kugira ngo tugufashe. Imana ikugirire neza. Ndumva turimo tugana ku musozo, nababwira ngo mumere nka Abrahamu, mwumva ijwi ry'Imana. Va muri Uriya Bakaludaya ujye mu gihugu nzakwereka, nzaguha umugisha, nzakwagura. Ndumva rero twasoreza aha ngaha ni byinshi, ariko nkabwira abadukurikiye, uwaba yumva afite ikibazo yashaka kwibariza uno mugabo akavuga ati nanjye ndaremerewe, wa mugabo turaza kubashiriraho nimero, muzamwandikire inbox mumubwire muti natwe wadufasha. Yabafasha akabasengera. We arakubwira ko nta kindi kintu kirata ahubwo yirata Kristo. Kandi koko iby'isi Imana irabidutiza, hari n'igihe ugira gutyo ukabona byanagiye, ariko Yesu ni nawe ubitanga, abazanabigarura. Reka kwigirira nabi. Paulo na Sila ngo bararirimba ngo inzugi za gereza zigira zite zirafunguka, ngo maze babarinzi bashaka kwigirira nabi baravuga bati barasohotse baraducitse, bashaka kwiyahura. Bahita baza Paulo na Sila bati hoya mwikwigirira nabi, twese turahari. Imana ishimwe cyane. Reka kwiyanga, reka kwigirira nabi. Yesu aragukunda. Ikintu nakurangiraho inzira niyo kwihana, niwo muti wonyine watumugira amahoro. Imana ibaha umugisha. Tugiye kubasengera Imana. Uyu mutumirwa rero afite ubuhamya bwinshi, afite ibintu, afite hano Yesu yagiye amurokora za aksida, ibintu bikomeye. Ubutaha rero muzagaruke nanone mukurikire ubuhamya bwe, kandi ubuhamya bwe burafasha. Imana iguha umugisha. Turagushimiye cyane. Niba hari ubutumwa bugufi waba wageneye abakunzi barabohora, waba ubabwira hanyuma tugasenga Imana. Murakoze cyane. Reka nsoze mbabwira ngo uwaruri mugerageze n'inzira ya Kristo. Muyigerageze, ndabinginze mugerageze inzira ya Kristo. Impamvu bavuga ngo muyigerageze nuko nzi ko Kristo wowe utera intambwe imwe wakagutera 99 kugana. Jewe impamvu mbabwira ibyo ngibyo nuko gusambana urasambanye nta kiza kibirimo, kwibana n'ibye nta kiza kibirimo, kunywa inzoga nazinyoye nta kiza kibirimo. Ibyo byose ni ingaruka, harimo ingaruka nyinshi. Rero muhindukire Yesu, nayo muyigerageze, nawe azabahindukira kandi azabageza kure mu byiza byose. Ndabashimiye rero, reka dusoreze hano, tuzakomeza. Imana nibishima. Mwami Yesu, tugushimiye imbaraga zawe, tugushimiye imbaraga utanga, tugushimiye ubwiza utanga, tugushimiye guhindura ujya utanga, ugahisha amateka ya kera ukayahindura amazima. Amen. Mana turagushimiye. Ndagushimiye ko wampinduriye amateka, ndagushimiye ko wampinduriye ubuzima, ndagushimiye ko wampinduriye imibereho, ndagushimiye ko wankuye mu maganya, wankuye mu gahinda, wampinduriye ibyo nitekerezagaho. Genda reka ntekereza inzira zanjye, mumva nakora ibi, mumva nagira kuri ibi, ariko ugenda undereje ntabwo zibirenge, ukashingurikira ushinga imbere. Ni ukuvuga ngo ntabwo nguma hamwe, ahubwo nkura hamwe ujyana ahandi. Haleluya. Mana turagushimiye. Ukomeze kubana na Rabohora TV, utwagure mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Amen. Imana iguha umugisha. Kandi ndakomeza nanone kubabwira ngo mwese abakunzi bacu mwari mukurikiranye ijambo ry'Imana n'ubuhamya, mugubwe neza. Kandi muraza kuyisura, yitwa Rabohora TV. Kore subscribe, share na like, kandi na comment iyo zitanze ubutaha dusubiza n'ibibazo wabajije. Imana ibaha umugisha. Shalom.